Mugore wamvuye. Hagarara nkumene umutwe. Wamvuye. Hagarara. Hari umuntu agukubita Niba nkajya uri umugabo, kukirega. hagarara. Wamvuye. Se, hagarara. Nkamugera gukubita rwose nkajya Niba uri kukirega wa umugabo, mugore. wumva uri umugabo, hagarara, senye. Ubu urumva koko ushaka kunyica? Ndashaka Njyewe urashaka kunyica? Yes, semi Ubu yanjye. nagukubita Hagarara, nkajya kumena umutwe. se. Njyewe ubu nagukubita. Ibeshye, Kandi ibeshye. kandi ubu nagukubita nk'ibyo urushinge nakwereka. Ibeshye unkore nimba wihiga we. Ubundi sinzi ibintu usigaye unywa njyewe, ubu nakwereka wa mabyibu. Ehe we, aya maboko mfite ntabwo ari imirishyo wawe. Ibeshye. Ubundi urabizi, aho kugira njyewe nirirwe ndwana nawe, aho kugira bazamfunge yuko nakwishe, Nkubita, hari inzego nkubita zibishinzwe. se, Ubu najya nkubita, kukurega njyewe. nkubita. Urakubitwa n'inkuba. Nkubita se. Gahambirwe. Nimba wumva ubishaka. Ubu maje kuzamura agatuza amazi, aho kugira ngo bazamfunge njyewe uko nakwishe, reka njye kukurega. Ihute. Reka njye kukurega, hari inzego Genda cyangwa nkumene zibishinzwe. umutwe. Nabibwira Genda, mudugudu. genda umuzane mbereka niba mugira ngo ndakina namwe si mwangegeramo. Uwo ni umwanda nk'undi wose. Ubundi se ubu ngubu ko leta ari byo idukangurira ngo tujye dukora amasuku ku mihanda, buri muntu wese ufite umurima ukora ku muhanda ngo ajye awugirira isuku, ariko ntibabyumva. Ntabwo bumva nyine, ni abantu b'abanyarwanda, kandi igihugu cyacu kidushishikariza kugira isuku, isuku aho dutuye, isuku aho turara, isuku ku mibiri yacu, ariko ugasanga abantu ntibabyumva kandi aba ari bo babigirira. Yohana, shyiramo agatege. Njye ndashaka ko iki cyumweru kirangira hano hantu tuharangije, kuko sinshaka mudugudu ko azagaruka ntaraharangiza kubwira, azabwira abandi, ariko abanjye ntaharangije. Amakuru yawe? Gatumwa, uragarutse? Umubyeyi wajya wihangana rwose. Ugarutse kugira utuje kungomeshereza umwana. Ariko nubwo buri kugira gutya ukagira gutyo, jeje wanjye naramukunze ariko. Ngo hehe, ngo ugira gute, ugira ute? Iki seka? Nimba rero ushaka kungomeshereza umwana, akira, afata isuku, ubanza uharuye, nituharangiza ndabaha umwanya muganire. Ariko Joana, wazabwiye mama wawe ko ngukunda, n'ubundi kubona ko nyine. Ngo ugire ute? Ese mubyeyi ako. Ngo ugire ute? Ni ukuri. Ubwo nkubwiye ngo harura hano tuharangize, nimba mushaka kuganira na Joana muguhe muganire, ntabwo bikunaniye. Ubundi si umusonga rere nkawe, inkweto ni inshyushyu, ipantaro irakeye, ubundi ubwo wabasha Ko guhahira mubyeyi urugo? Oya, ntabwo. Reka, reka. Erega Reka, reka. kwambara- Nta mukobwa wanjye Erega nawe. kwambara ntabwo bivuze ngo umuntu ntabwo ashobora guhahira urugo, wowe uzamumereye ko ntamuhahira. Reka, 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 abantu nkamwe turabamenyereye, n'abo kwirirwa mugenda mukatakata mu ngo z'abantu mushaka Nawe utwo sikutana muhunga. Nawe uza kunteza mama, tanga ugende. Reka, reka. Tanga. Ihute. Ugende. Ahubwo Umuntu cyangwa yikorere. cyangwa ngukubite isuka kuri ayo marembe yawe. Undamukiye wowe. Kuriya mugore njyewe nashatse kumukubita, ariko mpita nibuka yuko kwihanira bitemewe, hari abayobozi babishinzwe. Njyewe niyo mpamvu nahise mfata umwanzuro wo kuza kukwirebera. Yego, ahubwo aho watekereje neza. Njyewe uriya mugore arananiye rwose. Kuko Neza neza ntabwo amakimbirane ari mbishaka. mu ngo muri iki gihe, leta yacu ntabwo ishaka amakimbirane ngo muhore mukimbirana, havamo impfu zitunguranye, hakavamo uwiyahura, hakavamo uwica undi, ariko ibyo ngibyo leta yacu ntabwo ibishaka, ahubwo mugomba gukumira icyaha kitaraba. Si uko se mbamubwira ngo dukumire icyaha kitaraba? Yego, aho ngaho uba watekereje neza, ariko buriya mbere y'uko ujya kugira ubuyobozi ubwira ikibazo cyawe, mujye mubanza mwicare wowe n'umudamu wawe mubiganireho. Nubona byanze witabaze ubuyobozi, kuko hakenewe uburinganire n'ubwuzuzanye mu muryango. Yego, ubu mpamagaye, hari inama nari ngiye kujyamo n'abandi bayobozi, ariko navuze ngo sinajya mu nama hari numva ikibazo mufitanye, kuko sinaba ntuje mu mudugudu wanjye hari n'ikibazo. Ahubwo reka tugende mbanze mbikemure mbone kujya mu nama. Nanjye niyo mpamvu nakwitabaje rwose mu Ahubwo twihute. Tugende. Ubu buzima nzabushobora koko? Maze kubona akamaro k'umugabo, yaramfatiye runini. Joana, Jowa! Mama. Va muri ibyo byombo uze hano nkubwire. Naje. Ndakwicara. Hagarara hano nkubwire, hagarara. None se Jowana, urabona ubuzima butumereye nabi, inzara igiye kutwica. Ubu koko tuzabigenza gute? Ntabwo wowe wareba icyo gukora koko? Mbese nta nubwo washaka akazi basi? Wowe urambwira ngo ninjye guca inshuro. Byo mwana wanjye, reba umubyibuho mfite ubu, najya mu mirima y'abantu koko nkayishobora? N'iby'iwanjye ntabishoboye. Ko wahinze n'uwo mubyibuho wagabanyuka. Siporo se? Ariko se naba ntarigeze mpinga, ubu ngubu najya gupagasa nkabishobora koko? Uwo mubiri uzananurwa n'inzara sha, uzabibona. Umva nk'umwana nabyaye, inama barimo kumva wanze ko tugurisha, none se ubu iyo ureka tukagurisha n'umurima umwe, ubu ngubu tuba dufite inzara, ntabwo twari gushaka icyo dukora tubonye igishoro. Akagurisha uhita ushakamo abagabo abarira. Njye nshaka abagabo se, cyangwa ahubwo ni wowe wabashaka, ko ari wowe ukiri muto, njye nkaba nshaje? Urabona umugabo wanyemera ari nde? Sawa rero. Ahubwo ntungutse agatekerezo, waretse ko ari wowe ukiri mutoya, njye nshaje, n'uyu mubyibuho wanjye, njye ko nta n'uwanyemera, kandi ufite abatipe benshi njya mbona, wagiye uzanamo bamwe bakagusigira ku mafaranga, ubundi tukabona icyo kurya. Ni inama ugiriye. None n'ubundi nimwihisha mukajya kubikora tutabizi. Rwose ntaha rwose, reba n'iriya ntebe rwose, niwe wari ugiye kuyinkubitira iteretse hariya rwose, ibyo ntabwo bizavamo, nimutemana ntabwo byakunda. Ese aha hantu ko wagira ngo hari amahoro? Amahoro ariko gute? Ahantu hari amahoro niho batarwana. Njyewe umugore ntabwo nyimushaka, ntabwo nyimushaka, ntabwo nyimushaka. Wayo ubanza ubimubaza abikwisubirize, nawe arabizi ibyabaye. Iriya ntebe yarayinkubise. Komera turi aho. Hari n'ikibuye yari afite, yari atengaze nacyo. Ndebe tugendere turadusura. Ni ikintu kijya kungana nk'ishyiga. Umugabo Kiriya wawe giteretse yarambwiye hariya. ko mwagiranye ibibazo, nibyo njemo. Ibihe bibazo? Baguhane. Ko madamu, ko ndeba utuje, umeze neza, nta kibazo mwagiranye n'umugabo? Habe kwa mugabo dufitanye ikihe kibazo? Ntabwo twari turi gushwanira, none se wari uyinkubise ufite n'ibuye, ntiwashakaga kuri nkubita mu mutwe. Tampaye aka nakuwe kuva hano mbwira ngo ugiye kugura ifu, ahubwo ifu uzanye iri hehe? Arabeshya, arabeshya, ahubwo uyu mugore sinzi ibindi bintu yapanze. Ariko se we, uyu mugabo yarasaze, ahubwo zana ifu tugiye guteka, dore n'aho amasaha ageze. Wa mugore we, njyewe nicuza impamvu nanagushatse rwose, njya mbyicuza. Kamanze nkubaze wa mugabo. Mwese mudugudu wo naguhamagaye ngo ukemure ikibazo uri gukemura. Nta kibazo kiri hano, ahubwo muri mugiye Mudugu, reka nkubwire. Muraginisha. Tubanye neza muri iyi karitsiye, abaturage bose barabizi, ahubwo uyu mugabo sinzi ibi bintu abikuye. Ariko wa mugore, wabaye indyarya kuva ryari? Ubundi se unywa itabi? Wabaye indyarya kuva ryari rwose? Ndebera, none twari turi gushwana, ushaka kunkubita iriya ntebe na ryabuye, dore ngiri iriya, none uri kumbwira ngo nanyweye itabi njyewe, ngo ndimo ndabeshya. Uko Reka nicaye mbagire mu inama. nsangany'ibuye. Reka mbagire inama mwebwe ubwanyu, ko muri babiri, mugende mwicare hariya muri saro mubiganireho, murebe ikibazo mufitanye mubiganireho. Dore nifaje ntayazanye, mu bigaragara hari umuntu umugiye mu matwi. Ahubwo rero njye ndabona namwe ubwanyu ubwumvikane mufitanye ni bukeya. Ahubwo mva wa mugabo we, njye ngiye mu nama nari ngiye. Ese ubu mudugudu ukoze Nimumara gutekereza icyo muri gupfa, Mwese ubu mugende dukoreye mubiganireho. Udukoreye iki koko? Nimumara kumva Mudugu, ugire icyo mu muri nama. gupfa, Ugire mu nama, mubikemure, njye n'uyu mugabo twari tubanye neza. mwumvikane. Ejo nitwicana muzaba muvuga ngo ibi ngibi n'ibi, ni uko umuntu abitabaza mukareba ngo ibintu biri inyuma, ahise yiyoberanya gutya na gutya. Ubu ejo nitwicana muzaba Mu muvuga. nama hane twari dufitanye, njyewe ko ugiye kugura ifu, aho ubikuye ibyo by'amahane na mudugudu se, ubundi wiyongoje ute ku munsi? Uyu mugore afite akarimi k'inzoka, arareshyareshya. Urumva uburyo ari yiyoberanya? Umva, madam. Mu kanya yendaga kunyica. Icyo Ariko nshaka narumiwe icyo koko nshaka ma. kubagiraho inama, Nkorakeye naru. Ubwuzuzanye burakenewe mu muryango, yego. Ariko ubwuzuzanye turabufite. Murabufite. Uyu mugabo ahantu ahubwo niba anyweye itabi, ese ko nzi ko iki gihugu cyacu gica itabi? Haka umugore Waba uri kuhe? jya utinya umugore usigaye wifata Urangire nk'abagabo mudugudu. sha njyewe. Reka mbabwire, mwicare mu biganireho, ngiye mu nama, nibiba ngombwa ko nta bwumvikane mugifitanye, Muhorakeye arananiye. wongere Ariko umpamagare. ubundi, cyangwa ahubwo Nitabaza n'izindi muhorakeye nzego. uramuhaza. Nitabaza n'izindi nzego, kuko ndabona hagati yanyu nta kuri nta Burya makuru. ujya muhorakeye, njyewe arananiye, ntagiye kuzanyicira muri uru rugo rwanjye Wagiye mu nama, niyubakiye. Mudogo. Urumva ibi ntabwo njye Wagiye mu birimo, umugore Njye atazanyica. mu nama ntabwo nongera kumva mumpamagara ngo wa mugabo we, ntabwo uri bumpamagare ngo Ndaguhamagara mu kanya, araba nkubise ipanu cyangwa amennyeho ubuto. Genda ngiye mu nama, mwebwe musase inzobe mutubwire ikibazo mufite nimudukeneye. Mwese mudugu uragiye. Ndagiye. Mudugu uragiye. Ndagiye. Mudugu n'ibyo unkoze uragiye. Ego sha, aho kubona madamu nta bintu wabikoze uburyo wiyoberanya imbere y'umuyobozi. Mwese wavuze ngo abagore nta jambo tugira se? Ndaje nkwereka abagore icyo turi cyo.